arengutiye ibinyoma bye bigiye gushyikirizwa ubucamanza bwo mu Bufaransa. asobanura impamvu yanyise jenoside, ayisobanuye ngo ashaka kumuharabika, noneho akanongeraho nyine ko ari ngiye guhuza abajenosideri n'abapfobyi ba jenoside. ibyo nkaba ntabyihanganira rwose, ntabwo naca uruhande rw'iyo nzira badarahawe n'amategeko ngo ndeke kumureka. umunyamakuru yavuganye na arengutiye amubwira ibintu, ahubwo arengutiye ntegereje ko ari uzavuga ati biri mu munyamakuru yanditse ntabwo ari byo, itegeko kiranitse. iyo umuntu yahanwe n'amategeko kubera ko yakwise jenoside rutari kubera kubeshye ngo uri negationiste, kuko burya nabwo ni icyaha, kuza akavuga ngo uri negationiste, kandi negationiste ni icyaha gihanwa n'amategeko mpuzamahanga. burya aba yakoze icyaha we ahuje, niba ugomba kwerekana impamvu akwitwa negationiste. Tubasuhuze mwese abadukurikiye ku ikondera buri kondera ryigenga, ijwi ry'impunzi n'abageraniwe. Uwo mumaze kumva rero ni Bwana Ndagijimana Yohani Maria Vianney, umaze gutegura urubanza agiye kuregamo Bwana Arengutiye. Uyu Arengutiye ngo yaba yarabwiye umunyamakuru James Karuhanga wa New Times yo mu Rwanda, inkuru dusanga ku rubuga New Times _co_rwa yo ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2020. Arengutiye ngo akaba yaravuze ko Ndagijimana Yohani Maria Vianney ari umuhuza wa genosideri. Ibi Ndagijimana akaba atashoboye kubyihanganira, niko gutegura ikirego kuri Arengutiye mu bucamanza bwo mu Bufaransa. Ndagijimana ati nkuko Idamange yavuze ko intwaro ye ari Bibiliya, Ndagijimana we ngo intwaro ye ni code penal, igitabo cy'amategeko hana. Ndagijimana akabasaba n'abandi bose aho bari hose baharabikwa kugana ubucamanza bw'ibihugu barimo, aho gukomeza kurebera ibinyoma bizabahitana. Ese ari Ndagijimana Arengutiye ninde uzatsinda? Twatangiye tubaza Ndagijimana uyu Arengutiye uwo ari we, dore ko babana mu gihugu cy'Ubufaransa. urakoze cyane. mu magambo make nakubwira ko Arengutiye tutaziranye by'umwihariko umuntu ku wundi, cyo twagiye dukura rimwe na rimwe mu biganiro mbwirwaruhame. icyo navuga gusa ni uko ari umuntu washyizeho umushinga mwiza kuva muri 2001, ariko uwo mushinga ukageraho ugakora akazi twe tutakekaga. ni umushinga wo kuvugira abantu bagiye bahohoterwa, biciwe ababo, noneho bakaba wenda akaba bashakisha ababikoze baba batuye mu gihugu cy'Ubufaransa. ubwo tuvuga nyine ko ari ubutabera ko agiye kuzakurikirana icyo kibazo ku mpande zose, abicanyi bose akabafata kimwe, abiciwe aho akabafata kimwe, ariko byageze aho dusanga mu by'ukuri ari umuryango ushinzwe gukurikirana inyungu z'igice kimwe cy'abanyarwanda. nabyo si bibi, ariko bikozwe mu mucyo, bigakorwa mu kuri no mu butabera byavaho. ubwo rero twasanze ko tutakomeza kumukurikirana ngo dukorane, kuko ntabwo bihuje n'inshingano zacu n'amahame twe tugenderaho yo kuvugira bose. Arengutiye ni umugabo ukuze, yigeze kuba mu Rwanda kera, yari mwarimu ndetse gusa rero ndakeka ko namenye n'umunyarwandakazi babane kera muri zo. ubwo rero akaba ari mu bantu bazi u Rwanda kuko barubayemo, ariko ibibazo ni uko yagize aho atangira kujya atoteza abanyarwanda b'impunzi. umuntu wese w'impunzi ugeze mu Bufaransa mbese agafatwa nk'umugome. tuza gusanga atari biza, dutangira kujya tubyamagana, akanyuzamo akatwandika ko turi ko dupfobya jenoside, ko tuyihakana, ko twashyizeho amashyirahamwe y'abantu bapfobya jenoside. twatanga ibiganiro kandi byabereye mu ruhame, we n'abagenzi be bakora bahita bavuga ko
twateguye ikiganiro cyo kuzapfobya jenoside kandi tutaranagitanga atazi ibyo tuzavugiramo. ubwo ufite nk'urugero? Nk'urugero ari ingero nyinshi muri 2002 niho byakanye, ariko tutarangiye gukora Paris akora itangazo avuga ko ari agacu k'abanegationiste, abantu bapfobya jenoside y'abatutsi bagiye guhura bakayihakana. Muri 2002 muri byo vuga ikindi gihugu gikomeye ni 2007 kigiye rwose ikiganiro cyagomba kubera muri Sena kandi cyaranabaye nabwo akora itangazo rica no kuri agence y'u Rwanda Press Agency, avuga ko hazaba ibiganiro mu by'abantu bazapfobya jenoside. Kandi urebye umutwe w'ikiganiro twari gutanga ukongera ko iki kiganiro cyari kitaraba, ukibaza ukuntu akijya mu mitima no mu mitwe akamenya ko tuzahakana jenoside. Birakomeza neza. Ubundi burya umwaka ushize ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa gatatu twakoze koloki Paris nanone muri Sena muri 2007 bigenda bityo. Ariko noneho cyaje kuba kibi nuko batangiye kujya bajonjora abantu kugira ngo batere ubwoba, bakakureba bati uri umujenosideri, uri umupfobyi. Mu kwa karindwi rero umwaka ushize niho noneho babishyize no mu binyamakuru, hari ibyandikiwe mu Bufaransa, ibyo birahari. Ariko ngewe muzeho cyane n'ikiriya cyanditswe ku itariki ya 28 y'ukwa karindwi 2020 bavuga ko mu mujyi wa Orléans n'umujyi wa Rouen ni Paris ko huzuye abajenosideri, kandi ko abajenosideri bose kandi ngewe ubahuza ko ndi ku mutima w'iyo rezo y'abahakana jenoside. Kandi ko nihisha Orléans yakoresheje terme itari nziza, umuntu mu Gifaransa yashyiraho yakoresha verbe se terrer, umuntu ukisetera ni umuntu wihisha kugira ngo atagaragara, kuko ko ari inkozi, aba ari umugome wakoze ibyaha bikomeye cyane, noneho akihisha kugira ngo hatagira kumenya aho ari. Kandi njyewe ntabwo nihisha, ibyo nkora byose bikorera hanze, mfite website, mfite radiyo, mfite njya kuri za televiziyo zo mu Bufaransa rimwe na rimwe, ariko akandika ngo ndihisha. Ubwo rero umuntu uzi gusoma neza hagati y'imirongo aravuga ati ashaka kumuharabika, ashaka kumugekaho, noneho akanongeraho nyine ko ari ngiye guhuza abajenosideri n'abapfobyi ba jenoside. Ibyo nkaba ntabyihanganira rwose. Mu Rwanda barabyandika bakabivuga, za CNLG, za IUCA. Burya ntabwo ushobora kujya kuburanya abantu bari mu Rwanda kuko amategeko yaho icyambere abakoze nyine ashushanyije ku buryo bwabo, ariko kandi nta nubwo wajya mu nkiko zo mu Rwanda ngo ugiye kuburanya CNLG, cyangwa ugiye kuburanya perezida wa repubulika, cyangwa ugiye kuburanya secrétaire exécutif wa CNLG. Ariko iyo umuntu utuye mu Bufaransa arenze uwo murongo utukura akashaka kwingerekaho, ngewe ntibivugira ndagira inama sinvugira abandi nabo, ariko nabagira inama zo kujya batinyuka bakabikora. Icyo gihe nta bundi buryo, twe turi mu gihugu kirimo demokarasi, turimo kwishyira ukizana, turimo ubwigenge. Ntabwo naca ku ruhande rw'iyo nzira badarahawe n'amategeko ngo ndeke kumurega. Icyo nakoze rero, naramureze, nafashe avoka, twakurikije ibihe byangombwa mu kuvuga dele, twarazubahiriye. Icyatumye ntabivuga kare nuko twari tukiri muri procedure mu byaha ngibyo, ni procedure ndende, bagusaba kubanza gukora ibi n'ibi. Aho birangiriye rero niho navuze ntajya kubwira abantu gusa bamenye ko nareze uriya mugabo, kuko Alain Ukerega ntabwo ari umuntu usanzwe, ni umuntu wabaye ikirangirire, yabaye ikirangirire. Sivuga ko ibyo akora byose ari bibi, oya, ntabwo ndivuga rwose. Abiciwe ababo, inzirakarengane z'imiryango yacu zishwe, bikeneye abantu nkawe babivugira, byaba ngombwa bakarega ababikoze. Ariko icyo tutemera twebwe ni ugushaka gufata icyo cyaha ukasha akagashyira mu gahanga k'abanyarwanda b'impunzi zo mu Bufaransa bose ipfa kuri impunzi. Rero ndavuga nti kubera ko ari njye yavuze,
reka wenda gerageza gukora ibyo abandi badakunze gukora umurege tuzaburane zadeba tujye dusaba ngo tubasobanurire impamvu ibyo tuvuga bakabyanga, icyo gihe bizabera mu rukiko atari ukugira ngo rudamutesha agaciro cyangwa ujyaye ko nibura avuga ukuri asobanura impamvu yanyise mu jenoside abisobanuye ngo umunyamakuru yanditse ibyo aregutiye yavuze bijya mu kinyamakuru. Ubundi kuki wowe mbere yo kugira ngo ujye mu nkiko utabanje gusaba iki kinyamakuru New Times cyo mu Rwanda kugira ngo bakwemerere nawe ugire icyo uvuga ku bijyanye n'ibyo dosiye yakuvuze ukahita wihutira kujya mu nkiko? Icyangombwa amategeko asaba kujya kubanza kuganira n'abanyamakuru. Umunyamakuru yavuganye na Aregutiye amubwira ibintu ahubwo Aregutiye ntegereje ko ari uzavuga ati biri umunyamakuru yanditse ntabwo ari byo itegeko dukiranutse azavuga ati ntabwo biriya nigeze kubivuga ati nshobora kubivuga umunyamakuru nabivane mu kinyamakuru. Ntabwo rwose nta tegeko rihari bisaba ko ngewe mbanza kujya kuvuguruza umunyamakuru cyangwa kuvuguruza Aregutiye kuko nta nubwo ari delize presse ni icyaha diffamation publique isanzwe. Aregutiye ntabwo ari umunyamakuru, ntabwo ari umunyamakuru niwe watanze umunyamakuru yanditse ibyo Aregutiye niwe watanze ikiganiro. Ntabwo itegeko ngewe ritegeka kubanza kubaza umunyamakuru wasohoye article abisohora azi icyo akora, ni umunyamwuga. Ngewe mfata icyasohotse muri icyo kinyamakuru akaba ari byo icyo cyanditse, akaba ari cyo mbaza uwakivuze agasobanura impamvu yiha uburenganzira bwo kujya kunyanduza no kumutega muri ubwo buryo. Ariko ikindi ni uko hari n'ikindi wenda nzasohora muri kiri imbere kuko ntabwo ari bo bonyine bagiye batwandika, hari n'undi nawe wabikoze mu kinyamakuru nako izi mpamvu nkunda gukoresha ikinyamateka ariko nabyo bajya mbirikana igihe mukajya mumenya ko ari ikinyamakuru ushaka kuvuga cyo mu Bufaransa nacyo cyanditse ibintu nk'ibyo ariko uburyo bw'umwihariko kuko bo bakoze n'ikintu cy'inyongera bakajya birirwa iwanjye baharara bategereje ngo kumfata amafoto gufilima, barangije bajya kwandika ngo barambuze ngo ndihisha ngo barambuze umunsi rero, kandi barangije bavuga ko iyo nkuru bagiye kuyisangira na madamu Gautier. Ukibaza utetse iryo sangira ry'amakuru rishingiye ku kigo ubundi munyamakuru ari umuntu wigenga. Ibyo rero ntabwo nabivuga ubu kuko ntabwo bihuriye n'urubanza narimo Aregutiye, ariko kandi bifite aho bihuriye. Ubwo nyine njye navugaga nti wenda icyo wabona asabye umunyamakuru akapima icyo kibazo response cyangwa watanze ari ugusigiye. Uwo munyamakuru wo mu Bufaransa naramwandikiye rwose, naramwandikiye muhana telefone yanjye ndambwira ndashaka gukora droit de réponse, ntabwo yigeze akindi. Naho uyu waniye ntabwo ari wowe mu Bufaransa, wo mu Rwanda twese wakora kubona abandi b'iki gihe cyane cyane ko itegeko ritabitegeka nyine. Uwo mu Bufaransa aragira ngo tuvugane mwumve asobanurira impamvu ari uko atangiye gukora ibyo akora, yanze kumukiriya kandi namwohereje kuri aderese cyangwa hanyuma rero telefone yanjye ntabwo yigeze ampamagara. Kandi nabwo amategeko ntabizigika, iyo ubonye inyungu zawe zibangamiwe ufite uburenganzira bwo guhita urega wa wundi wareze akisobanura. Ntabwo warezwe, ntabwo umuntu wabeshyewe wateshejwe agaciro, umuntu wanditswe kuri article bamubeshyera ibyo ari byo byose siwe bisobanura. Ababikoze nibo bagomba gusobanura impamvu babikoze. Ubwo niba n'ikihe kinyamakuru ntabwo nakivuga nanjye ntabwo gifata nk'iryabo. Bwana Ndagijimana, mwagize muti ubu Gautier aradukurikirana ahantu hose, uri Umufaransa, wabaye ambasaderi mu gihugu cy'Ubufaransa. Wagize uti hari n'abandi banyarwanda Gautier yibasira,
mubona izo mbaraga azihabwa n'iki azikura hehe imbaraga afite sizizi ngewe icyo nzi ni uko afite ishyirahamwe rikomeye rifite ubushobozi bigaragara ko andi mashyirahamwe adafite ko natwe dufite amashyirahamwe kandi rero arashyigikiwe mu by'ukuri yashyigikiwe na guverinoma y'u Rwanda ni ibintu bigaragara yahawe n'ikidari burya yahawe ikidari na perezida wa repubulika w'u Rwanda ukomeye cyane bufite umwanya ukomeye mu gihugu cyacu ariko rero no mu Bufaransa afite ingufu zijyanye n'akazi akora ni ukuvuga gukurikirana abarega jenoside uburyo bageze aho banavuga ko ari Klarsfeld sinzi namwe mwibuka ni umugabo n'umugore we bari barihaye inshingano yo guhiga abanazi aho baba hose ku isi abagiye kwihisha muri Amerika Latine abihisha muri Amerika isanzwe aho bari hose ku isi abagiye kwihisha mu bihugu by'Abarabu ubu Klarsfeld rero n'umugore we barabikoze barabakurikirana kandi bagenda babafata umwe ku wundi hano mu Bufaransa rero nagokiye n'umudamu w'umushiki wacu nabo niko babita bavuga ko ari Klarsfeld yo mu ku birebana na jenoside yo mu Rwanda ibyo byose rero bihesha umuntu ishema iryo shema rero ntabwo tuyirwanira nawe ariko icyo twe twaba ni uko anyuzamo akenshi agasubira mu by'i Kigali bavuga atanabizi akabeshyira abanyarwanda impunzi zose akagita abajenosideri umuntu wese uvuga ati nyamara na FPR yishe abanyarwanda ati urapfobya jenoside noneho bageze naho bavuga ngo hari za rezo z'abajenosideri mu Bufaransa bakavuga ko ari njyewe zose zihuza ko ari njye muhuza wazo ko ndi umutima wazo n'iryo jambo bakoresheje ibyo rero bigasanga ari ibintu binyuranye n'amategeko y'Ubufaransa naho ni ingufu ze nta gipimo wamenya gupimira ngiye ndagira ngo ingufu z'umuntu zihagarara aho amategeko nayo atangirira nicyo gituma nareze iyo nzarebe niba afite ingufu zirenze iz'amategeko y'Ubufaransa amategeko ahana ibyaha naho ibyo akora ni ibitafite ingufu ubundi yashatse kurengera turamwibutsa kandi iteka ibyo ashaka ntabwo bigeraho kuko umwibuke nk'iyo tugiye gukora kolokwe cyangwa konferanse akenshi akora amatangazo avuga ko tugiye guhakana jenoside akajya muri sena bagasakuza ariko nta n'imwe yari yabuza mu zo twagikoze zose hashize umwaka ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa gatatu k'umwaka ushize 2020 muri kolokwe twakoze muri sena y'Ubufaransa ariko bayirwanyije cyane bavuga ko tugiye gupfobya jenoside bandikira senateri bandikira perezida wa sena bandikira na perezida w'igihugu baba baramwandikiye ariko byarabananiye urumva rero ko amategeko y'igihugu nk'iki yegera ku mategeko nyine kirimo demokarasi rimwe na rimwe hari ubwo abantu babwira ngo barakomeye ariko bikageraho bibananira n'ababaye abaperezida b'igihugu b'Abafaransa kandi nabo hari aho bagira amategeko bakabarusha uburemere kugira ngo mwakurikiye urubanza rwabaye ejo kuri wahoze ari perezida Nicolas Sarkozy buriya bigaragaza ko ubutabera n'amategeko y'igihugu bifite ingufu zirutiye nkanswe rero bana bengukiye tutagira icyo dupfa kuko ntabwo twari twasangira n'umunsi n'umwe ariko rero ntabwo nakwemera ko bafata ikaramu cyangwa mikoro ngo babwire abanyamakuru bo mu Rwanda ikinyamakuru gisomwa cyane iriya The New Times irasomwa mu Rwanda irasomwa mu bihugu byose byo mu karere Tanzania Uganda Kenya Burundi noneho n'Iburayi irasoma ntabwo nakwemera ko umuntu anyereka ubusyo akasiga amaraso ugahinduka umujenosideri ibyo sinshobora kugenda ahubwo ndayica ijisho n'abandi abanyarwanda bose bakunze guhohoterwa mu binyamakuru mu magambo se niba kuko wumva iki cyaha utaragikoze uretse ko hari n'ubwo uvuga nta manza nshaka sinshaka guta igihe cyanjye reka nikorere ibyo nsanzwe nkora nite ku muryango wanjye nite ku
kubindeba mbareke batakuze ariko rero hari aho bigera wa murongo utukura bakawurenga wabicecekeye ukabona baragushimisha baragutwara ngo umugizi wa nabi njyewe ku giti cyanjye navuze ko hari ibintu bimwe nagiye nihanganira muri iyi myaka yashize mvuga nti byararangiye umuntu wese uzajya ntererwa niba yaba ari umunyarwanda akavuga ibintu naba narakoze kandi ntarigeze mburana ngo babifatireho ibyemezo bampane cyangwa babinyemeze ntabwo nzemera igihe kirageze cyo kwanga ibinyoma uyu mwaka uzatubere umwaka wo gukoresha amategeko y'ibihugu turimo turwanya ibinyoma kuko ibinyoma ibyo bigeraho bigapfukirana ukuri bidafite ukuri rero waremeye ibinyoma bakuvugaho ubwo wowe watsinze byarangiye mu by'ukuri ntabwo nareze gusa ari ukugira ngo ndishimisha ngende Imana nareze no kugira ngo n'abandi banyarwanda babona ko barengana babona ko ibyo babandikaho atari ukuri nabo bakangukiye tuzarebe n'ukuntu mbese twajya tunafatanya tunabiteze turwanye ikinyoma mu buryo bw'amategeko atari amatangazo gusa tukinjira amategeko y'ibihugu dutuyemo ikinyoma tukagikubita tugiye gusa mu kinyoma tuzakirwanya mu itangazamakuru kuri YouTube cyangwa kuri Facebook oya amategeko arahari iyo umuntu yahanwe n'amategeko kubera ko yakwitse jenoside rutari kubera kubeshye ngo uri negationiste kuko burya nabwo ni icyaha kuza kuvuga ngo uri negationiste kandi negationiste ni icyaha gihanwa n'amategeko mpuzamahanga burya aba yakoze icyaha we ahubwo niba ugomba kwerekana impamvu akwita negationiste icyo gihe bariya batubeshyira bariya bakwiza ibinyoma by'ingoma y'i Kigali bazagera aho bagabanukiye uburyo ko nigeze kuburana n'abantu bari baranyiteye negationiste igihe nasohoraga cya gitabo cyanjye kivuga ko Paul Kagame yatanze abatutsi b'ibitambo bageze mu rubanza barya indimi baracicika kuko icyo gihe umunyamakuru mukuru wari wabyanditse kugeza uyu munsi hashize imyaka ikeka irenze 10 ntarongera kwandika izina rya Ndagijimana mu binyamakuru kuko yabonye aho byamugeza ntabwo ari umunyamahane rero abakeka ko ari ukugira amahane abakeka ko ari ukugira impaka y'amahugu bariyeshya n'intambara n'inkundura y'ukuri ku ruhande rwanjye ntangije atari ukuvuga gusa atari ukwandika gusa ahubwo ari ugukoresha itegeko idamange mwabonye ko yateruraga Bibiliya avuga ati dore intwaro yanjye niki njyewe ubu ndabibabwiye intwaro yanjye ntabwo ari Bibiliya kuko ntabwo ndi umuntu usenga cyane nubwo nawe nyizi intwaro yanjye ni code penal na code de penal niyo ntwaro yanjye yo kurwanya ibinyoma no kurwanya abantu badusagarira bashaka kugira ko ari ibyaha tutakoze nkaba ndabije bana Ndagijimana uravuga uti ndetse nakubajije aho gutiye akura ingufu wowe imbaraga azivanye he kandi gutiye tubwira ko ari umuntu ukomeye cyane gutiye turabizi ko umudamu we nawe bafatanije perezida w'u Rwanda perezida Paul Kagame yabahaye umudari wowe ingufu zivanye zo kugira ngo ushobore gutekereza kujya kurega gutiye maze rero abandi mwenye tugira ngo ngere kuri gufunda zisanga muri iyi gihe abantu bose bazi ko yengeze igihe cyo gutoranya hagati y'ukuri n'ikinyoma hagati y'ibyiza n'ibibi ndatoranya kandi ntitaye ku bishobora kumbaho ni ibintu biba biri mu mateka ya buri muntu binemera ko itegeko ryanditse neza bisobanutse ni intwaro ikomeye nemeza kandi ko itegeko ryanditse nabi bitekinitse nabyo umuntu afite uburenganzira bwo kurirengaho akaba atabikurikiza ahubwo akemera kuburana ntabwo ariko nagira inama abantu bari mu Rwanda ngo barwane amategeko y'u Rwanda kuko ayo mategeko amenshi aratekinitse n'abigaragaza inerekana ukuntu
amwe n'amwe avuga ngo jenoside y'abatutsi yatangiye mu kwezi kwa 10 muri 1990 rero kujya kuburiya nta gaciro rifite kuko ryubakiye ku kinyoma. Rero abashaka kumenya aho mbana ingufu nigarukeho n'amateka yanjye nta utazi ko muri 1994 nafashe position idahuje n'iy'abantu benshi bari mu Rwanda cyangwa bari hanze ku birebana n'ubwicanyi bwabaga mu gihugu cyacu. Hari abaketse ko nguriya yarakorera FPR. Ntabwo nakoranye nayo nabo nagiye mu Rwanda nyuma bwa Rwanda mbere benshi tuvugana, ariko igihe cyo kwica abantu benshi byinshi imbere kugira bicwa, igihe cyo kubeshyira abantu ndibona neza ko babeshyirwa bivugira ababeshyirwa. Ntabwo rero ari ingufu zivukiye munsi iyo ntazigira simba naranditse kiriya gitabo kiri mu bitabo bya mbere nanditse vuga ko Paul Kagame yatanze abatutsi ibitambo n'igisohora naratutswe ndanduzwa Kigali bavugaho byinshi bazana ibinyoma byinshi, ariko ntabwo nigize ngitezwaho nakomeye kubivuga. Yewe hari n'abantu bo mu muryango wanjye bari baracitse ku icumu ariko babifashe nabi, ngo ndavuga ko muri nko gukingira ikibaba ababiciye ababo. ndababwira ntoya hari igice cy'amateka mutazi, igice cy'amateka mutazi naho Paul Kagame avuga ko ari we wahagaritswe jenoside, kandi njyewe nzi kubera ko aho narindi ibyo mirimo nakoraga niyo nakoze ngeze mu Rwanda nabikurikiraga byose. babwira ko njyewe nzi ko FPR itigeze igira ikikora kugira ngo ihagarike jenoside, ko icyayishishikazaga ari gufata ubutegetsi. Ntabwo nigeze biceceka, abantu benshi baraziza bati noneho urapfuye. Ntabwo ari umwiyahuzi kandi ndi umwiyahuzi, mbona ari ibintu bidahuje n'amategeko imbivuga simbikora. Ariko ndasabye abanyarwanda bose kubona bakora ibyo nkora, wenda niyo n'abandi umwiyahuzi, ariko ndasaba abantu bari mu bihugu nk'Ububiligi n'Ubufaransa nka Canada n'ahandi hose kwanga utungwa agatoki babeshyirwa, bakabyanga bakavuga bati amateka yo muri Amerika ntabwo ibyo ngibyo uri kwinkorera abyemera. byaba ngombwa bakishyira hamwe bakarega. muri Amerika ho bemeye ko bashobora gufata mu kumwe ari n'abantu igihumbi bakaregera hamwe, kandi iwacu ntabwo biremerwa malheureusement, ariko byatworohereza turege. Abantu bavugira leta ya FPR batinya amategeko, batinya urubanza. Tubajyane mu manza bazagera aho bacicikira, babwiye ko abo twaburanye mu 2008 kugeza uyu munsi ntibongeye gutinyuka kumva. N'icyo gihe hari abamunyarwanda batariko bafashwe n'ikirone. uravuga uriya munyamakuru w'igihangange mu Bufaransa uratinyuka mureza, kuko byatumye aceceka kuko yari azi ko abeshya. naba mvuze kuri iki kibazo cyawe genda ndumva mbashimiye, murakoze. ntabwo turi bujye kubabaza ibimenyetso mwumva mwashingira mwabitubwiye ku buryo mwumva urubanza mutangiye muzabitsinda rwose pe. Rega njyewe mfite abo dukorana b'avoka, turabanza tukaziga. iyo ubuze umuntu niba winjiza abajenosideri mu Bufaransa, warangiza ukabahuza, warangiza ukabakingira ikibaba, warangiza icyo gihe aba yakwishyuriye jenosideri nawe. icyo cyaha rero ucecetse ukacyemera nawe wakeneye kuko nabasobanuriye ko batandusha gukunda abatutsi, ko batandusha gukunda abanyarwanda, kuko akenshi nabo bahera ukagira ngo twebwe saba bo mu miryango yacu bishwe, baba abatutsi baba abahutu. nzabatsinda ndabyizeye, kandi amategeko ari ku ruhande rwanjye. turagushimiye, urakoze.